Banyakigali, murabizi yuko twiyemeje ko tugomba kugira Kigali ikeye, Kigali itekanye. Kuba dufite Kigali ikeye rero ntabwo bisobanura gusa kutajugunya amacupa aho tubonye, ntabwo bisobanura gusa gukorana na kampani zitwara ibishingwe, ntabwo bisobanura ya suku tubona gusa, ahubwo binasobanura isuku y'umwuka duhumeka. Ibyo ngibyo rero kugira ngo tubigereho bisaba yuko dukomeza gukora bya bindi twamenyereye, ariko noneho ikintu gikomeye cyane, gupimisha imyotsi ibinyabiziga bisohora, kubera ko imyotsi ibinyabiziga bisohora ni kimwe mu bintu byagaragajwe n'ubushakashatsi ko byanduza ikirere cyacu, ko byanduza umwuka duhumeka ku rugero ruri hejuru. Ariko ni ibintu bikosoka. Twese hamwe rero dufatanyirize hamwe dupimishe ibinyabiziga. Ni ukuza hano muri contrôle bisanzwe igihe waje gupimisha imodoka, hanyuma bakagupimira n'imyotsi ikinyabiziga cyawe gisohora. Basanga bitari ku rugero rusabwa, ukajya mu igaraje bakabitunganya neza, ukagaruka bakagupimira, bakareba ko byatunganye. Icyo gihe uba utanze umusanzu ukomeye cyane mu gukomeza kubungabunga umwuka duhumeka muri Kigali yacu. Ushobora kwibaza ngo wishyura hehe, ubisaba gute? Ubisaba bisanzwe, ni ku Irembo. Urajya ku Irembo, hanyuma usabe gukoresha contrôle bisanzwe, wishyure. Nurangiza umanuke hasi ahanditse ibikorwa remezo n'ibidukikije, urebe gupimisha imyotsi ibinyabiziga bisohora, nabyo ubyishyurire, noneho uze muri contrôle babigukorere byombi, witahire. Twese hamwe dufatanye kubungabunga umwuka duhumeka muri Kigali yacu.